shobora kuri umwe mu bibaza ese ni gute nagira inzu nziza isa neza imbere n'inyuma ku buryo abansura yaba ari abavandimwe ndetse n'abaturanyi n'inshuti batangazwa n'ubwiza bw'inzu yanjye. Nagiye nkubwire muri iki gihe ikintu bita irangi ni ikintu gikomeye cyane. Irangi ryiza rituma inzu nayo isa neza n'ahandi nakurangira ni mu ruganda bita Better Paint. Better Paint ni uruganda rwa Made in Rwanda rukora amarangi Made in Rwanda ahari hose mu gihugu, babasha kukugezaho amarangi meza. Aya marangi bakora atandukanye hari Budget Margin, Veneer Sur, Weather Guard, Gross in Mer, Tiner, Womaster, Nude Glue, Vanish na Automotive Paints ndetse n'ayandi menshi cyane. Urimo kwa bushaka ndetse n'ibikoresho by'ubwubatsi, bahamagare bagufashe kuri izi nimero ngiye kukubwira. Izirikane 8 8 4 2 19 96 cyangwa se 8 8 15 92 0 6 6. Kasubiremo neza, ni 8 8 4 2 19 96 cyangwa se 8 8 15 92 0 6 6. Bahamagare gukora free delivery kandi ku giciro cyiza. Uyu munsi aka kanya isa ndetse n'uyu munota wo nkurikiye, ndizera yuko uri muzima, uri muzima kubera yuko ubasha kureba iyi video ndetse ukanankurikira ukanyumva. Ndishuwa neza yuko uri muzima. Muri ubu buzima tubayemo akenshi hari abo tubona bapfa, bapfa ntitugire byinshi tubivugaho, hakwaye n'abandi bapfa tugacika urondogoro tukababara tukavuga byinshi cyane. Hari wenda sinzi niba ari uko wiyumvisha ko hari umuntu ukwiye kuba igihe kirekire, hari n'ukwiye kuba igihe gitoya. Hari wenda kubera imimerere abayemo ndetse n'ubuzima abayemo. Muri ubu buzima akenshi tumaze iminsi kumva imvugo ngo nta myaka ijana. Ndagira ngo rero nkubwire ikintu kimwe gikomeye cyane, ni uko igendo ry'umuntu ry'ubuzima ryo kurama ritangwa n'Imana. Nta muntu umwe utanga igendo ry'ubuzima. Sigaho rero kujya wumva ko hari uwo wenda ubona ko yapfa vuba cyangwa se adafite igihe kinini muri iyi si, cyangwa se ko hari n'ufite ubuzima bwinshi ndetse kazaramba igihe kirekire. Uyu munsi kadeve kuri Pasteur Mpyisi, uyu mugabo wavutse akaba umwana, akaba umugabo, akaba umusaza, akanya akaba ari umusaza usheshe akanguhe, akaba yaragize isabukuru y'imyaka ijana, aho yavutse mu 1922. Akanya mu 2022 akaba yujuje imyaka ijana, akaba yaravuze amagambo akomeye cyane ku isabukuru y'amavuko. Ahari abamubajije bamubaza ati se ni irihe banga, ni iki wagira inama ku bandi bibaza ko bidashoboka kugeza imyaka ijana wujuje? Akabasubiza mu ituze ababumvisha ko Bibiliya ijambo ry'Imana ryo banga, yuko kubaho utazi Imana icyo ari cyo uba uri ubusa mu busa, ndetse kuko wari ukwiye kumenya Imana. Akaba yari bisobanuye neza cyane akavuga ko Bibiliya ari ryo banga, ukabasha kumenya kuri intumbi ko ntacyo uri cyo, ukemera kuzurwa ukamenya Imana. Ijambo ry'Imana rikazagufasha kubera nk'agakoni k'iminsi. Akaba ryo banga avuga ko mu buzima ryamufashije cyane kumenya Imana ndetse n'ijambo ryayo ryo Bibiliya. Uyu munsi wa none akaba agize imyaka ijana, akaba yarabonye ibyiza ibibi mu buzima bwose yabayemo, ko ntacyo atabonye. Yabonye ubugome, yabonye ubwicanyi, yabonye ubugambanyi, yabonye amashyari, ibintu byinshi bibi cyane tubona muri iyi si natwe uyu munsi.
uyu munsi akaba bihamya ndetse bifite n'ibimenyetso ukajya bibona ahabwe ngo kuri ubuzima bwe afite aka kanya nuko icyo ategereje ari urupfu. Akaba gihamye neza adashidikanya yuko muri ubuzima tubayemo utazi Imana uburusa mu busa. Uyu munsi rero ndagira ngo twiyumvishe neza ko byari bikwiriye neza ko uri kureba iyi video ndetse kumva n'amagambo mvuga, wari ukwiye gufata icyemezo ugaha Imana ubuzima bwawe ukayiharira, ndetse akarusho ukajya usoma ijambo ryayo umunsi ku wundi rikakubera itabaza ry'ubuzima bwawe, rikakumurikira inzira zawe. Uyu musaza akaba abivuga ashize amanga ndetse kandi akaba bifite n'ibihamya, akaba aranya imyaka ijana, akaba ari igisubizo gikomeye cyane cya ba bandi ngo bajya bavuga ngo nta myaka ijana, nawe akaba abaza ngo ese ko nyujuje kandi akaba akiriho. Bishatse kuvuga ko rero muri iyi minsi tutakabe tuvuga ngo nta myaka ijana, kwaba ari ukwiyatiriraho nabi cyane ko atari wowe wigenera igihe cyo kubaho, ahubwo ukaba ukigenerwa n'Imana. Uyu musaza rero Pastor Mpyisi, reka tumushimire cyane muri comment, ushobora kwandika comment yawe. Shimire cyane kuko amagambo nk'aya ngaya akomeza umutima ndetse aha ibyiringiro umuntu wese wafashe icyemezo akabasha guha ubuzima bw'Imana ndetse agasoma n'ijambo ryayo ryo Bibiliya. Pastor Mpyisi ndetse na n'ubu ngubu akaba gikomeje akaba kiriho. Reka rero mbashimire cyane, nizera yuko ukurikiye video ndetse wumva amagambo mvuga wakabaye hari icyo uhindura mu buzima, kugira ngo ibyo wumva bikugirire umumaro atari gutegereza kera ahubwo ni nonaha, ntabwo bisaba igihe kirekire ahubwo ni nonaha. Ndagushimiye cyane rero wadukurikiye ndetse watarakora subscribe, kuri subscribe kugira ngo dukurikirane umunsi ku wundi. Imana ibamera mu hora adashira.